Ubwo rero twihute cyane tujya muri Rayon Sport. Muri Rayon, usibye kuba Bedi mbona batangaza ko yagarutse, ariko mutujyane mu bijyanye n'inama nteko rusange n'iki, gahunda nk'izo ngizo ngo zimeze gute? Nubwo barimo gutegura derby, ariko hari inama ngo irimo gutegurwa, sinzi n'ibyo fan base isaba board kugira ngo bigende gute. Urabona nka Bedi waruhereyeho, Abedi yafashe umwanzuro wo kudakina umukino wa Marine. Byari gushoboka ko yawukina, ariko bikangaga ko ashobora kuwukina, yitandoye ikaba yatonekara, bigatuma atagaragara mu mukino wa derby bazakinamo n'ikipe ya APR. Ariko ngewe mbona ari n'ikintu bakeneye gukemura hakiri kare, kuko Abedi guhora n'ubundi akinira ku mvune, ngo wamusibije uyu kugira ngo azakine uyu, nawe nawukina akajya gusiba undi. None se Urabona ko ntabwo umwizeye kuri match ya APR agakandagiramo iminota 5 igahita nabwo ibyuka agahita akavamo? Avamo, ntabwo baramubona, kuko urabizi ko kuva ku mukino wa Singida atakinnye. Ubundi mbona bari guhera hariya akaba yakivuza byuzuye, niba bari kumubaga bakamubaga, agafata wenda uku kwezi cyangwa se ukwezi n'igice, agakira, akagaruka mu kibuga ameze neza. Ariko kugira ngo akisere ibi ngibi bya Bedi byo kuvuga ngo reka mbe ndetse gukina na Marine kugira ngo nzakine na APR, kandi nabwo ntabwo wizeye ko umubiri wawe uzaba umeze neza full. Ubwo rero iyi mvune bakamubaze pe, akagaruka ameze neza. Yakagombye kubagwa. Ngira ngo ibi bintu abakinnyi bakunze kubikora, cyane cyane abo bakinnyi bo muri ibi bihugu byacu, ugasanga rwose atizerera mu kubagwa cyangwa se mu kuvurwa byiza bigezweho, abo ibyo bita ibya kizungu, uko abantu babyita. Rimwe na rimwe uzumva ab'i Burundi batashye, ngo hari abakecuru bo mu Cankuzo bagiye kureba, abo muri Kongo ngo hari abo bagiye kureba mu Birere za Goma aho ngaho, ngo bajye kubunga ngo ku gicucu nyine. Ibintu nk'ibyo ngibyo usanga birimo imyumvire. Usanga imvune umwe uko muyivuga atari ko we yemera. Atari ko ayifata. Ntabwo Kuko aba yemera. Urebye nka Bedi, iyo umubonye ari gukina, ukareba ukuntu aba ahambiriye, uvuga ngo afite iyo tando, ariko buriya no munsi y'ikirenge, aho bita mu bworo bw'ikirenge mu Kinyarwanda, Haryana hate? Hararyana cyane, ahafitemo ikibazo gikomeye cyane, mu buryo kwirukanka iminota 90, gushinga ikirenge, gukandagira burya mu kirenge, abahanga mu byerekeranye na neurology cyangwa mu by'imitsi, buriya niho haba imitsi yose igize umuntu cyane. Uzabona abantu bakora za reflexology, ntabwo ujya ubona ko baba bakanda mu ibintu byose ni mu birenge byose, umutima, umutsi aho umutima ujyana Abahazi. amaraso hehe hose, byose, imitsi yose igize umuntu ihurira mu birenge. So iyo hagize ikibazo rero, bafite ikibazo nyine muri circulation y'amaraso, ni ikibazo gikomeye cyane kuri Abedi. Ubwo nyine nta kundi, niba nawe avuga ati ntabwo najya kwivuza, ariko n'itsinda ry'abaganga ba Rayon nabo bakabyemera, akabiha umugisha, ubwo nta kundi. No noneho no muri iyi minsi Dr Mugemana cyangwa se muganga Mugemana amaze iminsi yirwariye, ntawe uhari rwose. Umusaza umaze imyaka irenga 30 muri ekipe ararwaye, ntawe uhari. Murabizi ko mu minsi ishize ekipe yagiye kumusura. Cyakora ngo yavuye muri CHUK, yaratashye. Yaratashye. Yagiye Ni mu rugo, byiza. ari mu rugo. Ubwo ibi byose biri mu maboko ya Claude. Claude niwe physio, niwe team physio wa ekipe ya Rayon Sport. Ariko ubwo we nawe wenda hari pressure ishobora kuba ashyirwaho, kuvuga yuko umukinnyi ashobora kuba yakina ariko ntakinishwe ngo ari kwivuza, nawe ashobora kutabona uko abisobanura. Wenda abayobozi bayimubajije ni ibindi, ariko amahirwe menshi ni uko Bedi kuri iriya match yo kuwa gatandatu ashobora gukoreshwa, nubwo ari doubtful nyine. Ubwo abadahari nyirizina tuverayo rimwe ni bariya bagabo banganye na ba Sumani. Ariko nganye ngo atange imyitozo, ariko ikibazo ni ugukina. Gutangira imyitozo rega ni kimwe, arakina yego rwose, no muri deka arakina mu myitozo. Aranatsinda. Aranatsinda, ariko guhita umurisika ugahita umushyiramo kuri match nk'iriya iba ikomeye cyane, iba ifite intensité, biragoye. Biro biravuga ko we na Asumani rwose mu mpera z'ukwezi kwa 11 aribwo bashobora kuzaza nyirizina barakize, bameze neza. Ubwo Abedi yakoze imyitozo ku munsi w'ejo, ikorana n'abataragiye i Gisenyi gukina match ya Marine, abataragiye muri groupe nyine yari iri i Gisenyi, bakoreye imyitozo mu Nzove. Ubwo n'uyu munsi arakora. N'uyu munsi arakora N'uyu ku munsi isaha y'i saa arakora. 9 aza gukora imyitozo. Ni ukuvuga ngo namenye ko imyitozo ba Fall Ngagne bakora, we na Asumani, umutoza abarinda kujya muri duel kugira ngo batagirana contact n'abakinnyi. Babizi ko imyitozo niba irimo imbaraga, ni ukuvuga ngo ashobora gufata nka nimero 2 na nimero 3, bakajya bazamura ama cross, noneho bano bakinnyi babataka bakagenda bataka iyo mipira bashyira mu izamu, ariko nta Niko mudefanseri babigenza. ubamaritse. Ibitego Fall Ngagne amaze iminsi atsinda ibyo ni ibitego bitego biro bitsinda. bituruka mu mpande rwose, bagenda badepoza kugira ngo bongere batinyuke, ya sens de but yongere igaruke imbere y'izamu, ariko kwiyangaza cyane ama duel bati ntabwo wababona. Ubwo rero ikintu cya mbere baza kureba, njyewe ntangiye kugira ubwoba ko wenda bishobora kuba nk'ibya Aruna Musa Majaliwa, nawe urabyibuka ko yari arwaye tando, yanga kwivuza cyangwa se bage kugira ngo agaruke, akajya abeshya ngo yagiye iwayo i Burundi, ngo hari ibibuga atakiniramo, byarangiye n'ubundi atabakeneye, kandi nawe yararwaye tando, mubyibuke neza. Ubwo rero mu by'ukuri aba baganga bakunze kubishyiramo imbaraga kugira ngo umukinnyi, burya umukinnyi kuvurwa agakira, ushobora kwihanganira imikino nyine adahari. Hari umuntu- Ariko. Byibura akazagaruka afite imbaraga za nyazo zo kugira ngo zibafashe muri iyo mikino. Hari umuntu w'umuganga twaganiriye, w'umu nutritionniste, ni impuguke mu byerekeranye n'imirire. Yarambwiye ati urebye imiterere ya Abedi ukuntu ameze n'ukuntu arya inyama nyinshi, yarambwiye ati ni ikibazo. Yarambwiye ati njyewe yabimbwiye ko ni umuntu w'umu sportif. Akaboko. Yarambwiye ati Abedi arya inyama nyinshi ku buryo urebye ukuntu areshya, ukareba ibiro, ukareba imiterere y'umubiri we, ukareba fats, ibintu by'ibinure n'iki byose, ati birasaba ko rwose akantu ka discipline mu mirire, cyane cyane ikintu cyitwa inyama, aza gushyiramo ako kantu, kuko buriya nyine akunda inyama, ko urumva bariya bavandimwe ni Umurundi ariko ufite inkomoko hakurya i Kongo, urumva ari mu bantu be barya inyama nyinshi. Inyama n'ubugari birira byose. Urumva ubwo rero bishobora gukomeza kumutera nyine Akwiye kurya ikibazo ibyatsi. cyo Akwiye kongera kurya ibyatsi. kudakina no kugaruka vuba. Ubwo na manager Arno, manager we, ubwo izo nama agomba kubigira akabagira inama. Kandi aba bakinnyi b'Abarundi, aba bakinnyi uri kuvuga bakomoka aho ngaho, aho kugira ngo asibe derby yayikina neza akayisoza, ubundi imikino nk'itanu ikurikiyeho Ntakine. Kuko bavuga ngo kuri derby niho nongera kwigaragariza abantu. Agafoto, agafoto, abameze nk'uri agafoto. gushaka iyo foto, ariko anatekereza avuga ngo recrutement z'umwaka utaha zizava kuri iyi derby ukuntu nitwaye, kuko derby ni umukino usigara mu mutwe w'abantu bose uko bakabaye, aba aje abakomeye baba baje. Ubwo aravuga ati aho kugira ngo nyisibe, reka nkikine, ubundi nyuma yaho ibindi simbizi. Ariko ubwo nyine anafashe Rayon Sport byaba ari byiza batsinze muri derby, birumvikana ni abakinnyi wenda bari doubtful, ariko ku makuru mfite rwose arahamya ko Abedi Ubona Abedi rero. agomba gukina anabanjemo. Mbonye mbyutse nsoma ikinyamakuru Inyarwanda, harimo Karekeza niwe kenshi wandikira ikinyamakuru, ngo Azizi Basane yiteguye guhoza amarira abakunzi ba Rayon Sport kuri derby na APR. Basane nawe kugira ngo barabibonye nyuma yo gutsinda igitego ko yaje no kujya kwa muganga. Mwabonye ko na Perezida Tadeyo yamusuye kwa muganga hari i Rubavu. Yaje kugira icyo bita chest contusion, cyangwa se yaje kubabara mu gatuza, mu Gifaransa babyita douleur thoracique. Ni ibintu ahanini biterwa na ushobora nko kugongana n'umuntu, muri duel, cyangwa se ukaba wakwikubita nko hasi ukaba nk'ugwira agatuza, noneho Abonye bavuga ngo ko yateye ivi mu gatuza. So we bamukubise ivi rero. Agatuza kabamo inyama. Umugonze. Inyama ziri Ni umudefanseri w'Umukongomani witwa Irunga Ngoyi. Irunga Ngoyi. Urabona ko ni agatipe katari karekare cyane ariko gakomeye. Umuhanga cyane. Barahuye karamugonga, kazamuramo ivi rero mu gatuza. Kazamuramo ivi mu gatuza, akenshi Gatuza habamo ibihaha, habamo umutima, ukaza habamo guhita ugira ibibazo by'ubuhumekero. Cyane. Ariko yaragiye, baragerageza kumustabiriza, bamuha imiti, bamuha treatment zose zashobokaga. Ubu ngubu ameze neza, nawe araza kugaragara mu myitozo. Ubwo abareba bahumure rero, ngo imuze aritoza. Bahumure. Ari akantu ko bari ntabwo biba bikomeye cyane, kereka habayeho wenda nko kugira nk'ikibazo cy'igufwa wenda muri aya magufwa y'aha Akaviramo ngaha, nk'imbere. Cyangwa akagira hémorragie akaviramo nk'imbere. Ariko hari igihe usanga ari muscles gusa zababaye. Zikanze. Ku buryo baguha amantuze ama diclofénac cyangwa se n'indi miti y'ama suppositoires cyane cyane. Ayo. Ariko ukaza urakira. Urakabije. Urakira nta kibazo. Iriya niyo ya mbere. Urakabije. Ariko njye mbona nka Basane Iriya ku bakinnyi ni urucabana. Urakabije, uvuze ibintu bimeze byo muri laboratwari byinshi cyane, uzi ko wagira ngo turi mu nama y'ibitaro. Uwo nta niko yabaye. Hari inama bakora iyo bita ngo Basa no kutagira imvune wenda sinzi, kuko ni umukinnyi wiyangaje cyane. Uzarebe kubera ko ari umukinnyi nyine wizera kuri pace ye n'umuvuduko, hari na ballon ubona wenda atari buze kugeraho, ariko ubona karirukanze gakuriye akaguru kayigiyemo. Na kiriya kibuga cya Stade Amahoro gikeneye abawinga baheza inguni birukanka. Kuko n'imikinire ya Rayon Sport muri iyi minsi, urabona ko kugira ngo umupira uzagere imbere birasaba ko bawunyuza kwa Basane kugira ngo wirukankane awugeze imbere, cyangwa se akabwira ngo bankoreye marquage, ariko ngiye kubera ko nabasiga tundansiriza ubukire mu mugongo yabo, ndaza kubasiga. Wenda abwira nka Richard, ubona ko ari we mukinnyi uzi gukinisha cyane, azi Basane, kugira ngo arekure izi long pass kuri Basane. Rero baramutse bamubuze cyaba ari ikibazo gikomeye cyane. Ariko nawe avuga ko iyi derby kabisa, nk'uko bakarekeza babitubwira, ni umukino ngo umuri mu mutwe cyane, kuko ubushize ntabwo wavuga ko yigeze wigaragazamo cyane. Arashaka gufasha abantu rero kugira ngo nyine nawe akomeze kwandika izina muri Rayon Sport. Nagenda yasanze hari abaririmbwa bagiye, nawe arashaka ko nta umunsi uzava muri Rayon azaba yarasize hari icyo yabahaye. Ubwo rero yaba Basane, yaba Bedi, rwose barahari, nta kibazo na kimwe gihari. Umwanya rero.